Muraho neza abadukurikiye, niba utari wakora subscribe kuri YouTube channel yacu, wayikora kugira ngo utazacikwa n'amasomo na rimwe mu yo tunyuza kuri iyi channel. Uyu mwanya tugiye kubagezaho uburyo wasaba guhabwa uruhushya watsindiye rwo gutwara ibinyabiziga. Tugiye guhera kuri provisoire. Iyi serivisi yemerera Abanyarwanda batsindiye ikizamini cy'agateganyo cyo gutwara ibinyabiziga gusaba uruhushya rwabo. Serivisi itangwa na polisi. Guhabwa iyi serivisi bitwara iminsi 14 y'akazi kandi ukishyura 10,000 kugira ngo uhabwe uruhushya watsindiye. Kuri ubu rero hasigaye hari uruhushya koranabuhanga, ntago bigisaba kujya gufata provisoire ku cyicaro cya polisi. Ibikenewe rero kugira ngo uhabwe urwo ruhushya rwa provisoire: usaba agomba kuba ari hejuru y'imyaka 16, nubwo uru ruhushya ruhabwa umuntu ufite imyaka 18. Usaba agomba kuba yaratsinze ikizamini cy'uruhushya rw'agateganyo, afite kode yo kwiyandikisha. Utayizi waza kureba n'uburyo twakoze videwo yo kureba amanota hejuru. Uruhushya rw'agateganyo rumara imyaka 2 ariko rukavugururwa cyangwa rukongererwa agaciro undi mwaka umwe. Rero uburyo ushobora guhabwa uruhushya rw'agateganyo watsindiye: icya mbere ujya ku rubuga Irembo, ari rwo www.irembo.gov.rw, ukareba ahanditse polisi, maze munsi ya polisi ukareba ahanditse guhabwa uruhushya rw'agateganyo watsindiye, nk'uko bigaragazwa n'iyo foto twashyize aho ngaho. Uhitamo serivisi wifuza, urabona ko dufitemo serivisi nyinshi, harimo guhabwa uruhushya rwa burundu watsindiye, hariho guhabwa uruhushya rw'agateganyo watsindiye. Aha niho tugiye kurebera rero, kuko tugiye kureba uruhushya rw'agateganyo watsindiye. Iyo umaze gukanda ku ruhushya rw'agateganyo watsindiye, hahita haza saba, ugakanda saba. Icyo bakubaza, sisiteme ihita ikubaza gushyiramo kode y'ikizame, ugahitamo n'akarere wifuza gufatiramo uruhushya ndetse na sitasiyo ya polisi uzayifatiraho. Amakuru ndetse n'amanota bihita bigaragara kuri paje, hanyuma ugakanda ibikurikira. Nkwibutse yuko iyo usanze imyirondoro yawe idahuye, irinda guhita wishyura, ahubwo ukabanza kujya gukosoza imyirondoro yawe kugira ngo izaze imeze neza. Iyo umaze gukanda ahakurikira, uhita uhabwa reba ko amakuru yawe watanze ariyo, hanyuma ushyiremo nimero ya telefone na email. Email si ngombwa, email uyishyiramo igihe uyifite, ariko iyo utayifite urayihorera, uvivura ahanditse nimero ya telefone hanyuma ukayandikamo. Iyo ukanze kohereza emeza, uhita uhabwa kode yo kwishyuriraho. Iyo kode iyo umaze kuyibona uyakira muri message kuri telefone watanze, uhita yoherezwa kugira ngo wishyuye. Usaba dosiye ashobora kwishyura akoresheje MTN Mobile Money cyangwa Airtel Money, app ya BK cyangwa ishami rya BK cyangwa abagenti ba BK, cyangwa akishyura mu buryo bw'ikoranabuhanga akoresheje ikarita ya Visa cyangwa Mastercard. Ku babizi uburyo bishyura n'ikarita ya Mastercard, ziriya karita za banki ziragufasha mu kwishyura. Murakoze rero, ubutaha tuzabereka uburyo wasaba uruhushya rwa burundu watsindiye, hanyuma ukaruhabwa mu gihe gito kandi bitakugoye. Murakoze rero, niba utari wakora subscribe, wakora subscribe kuri YouTube channel yacu kugira ngo ntuzacikwe na videwo n'imwe muri zo tubagezaho.